Mbo ntago dutinda, tugarutse noneho mu gace ka gatatu, turwubake. Ndavuga urukundo cyangwa se urugo, uburyo ki ushobora kwiba umuntu akantu, agaturo, uburyo ushobora kumurya agaturo mu buryo bw'imikino. Hari abagabo nabo rega babayeho muri ubwo buryo. Hari abagabo bafite abagore, abagore babakanira, umugore wawe akaba atapfa kuguha ibintu, cyane cyane noneho mu gihe utahashye. Murabizi ko abagabo tuba twifitiye ubukene bwa hato na hato, abagore bakunda amanyama. Mu gihe rero utatetse ibiryo nk'ibyo ngibyo, ukaba utatekereza igituba cy'umugore wawe. Ibyo ngibyo nabyo turabizi cyane, ntabwo abagore benshi bakunze kumvikana n'abagabo babo ku buryo igihe abishakiye ushobora kuba wabikora. Nawe rero nshaka kukwereka uburyo ki ushobora kuza kubikoramo mu gihe madamu wawe yakurakariye cyangwa se mu gihe mumaze iminsi murakaranye, uburyo ushobora kubikora ukaba wagira ute, ukaba waza kongera kumushyiramo kabanda yawe cyangwa se ukaba waza kongera kumufatisha ukamurya akantu muri icyo gihe. Yes, ikintu rero cya mbere ugomba kubanza gukora, weho muhungu twari tugeze ku ijipo, aho wari utangiye gukora ku ijipo wumva atangiye no kwivugishwa utujwi twa hato na hato, turimo kwitetesha, utujwi turimo wanditse n'utundi tujwi twinshi tuzi abakobwa bakunda kuvuga mu gihe iyo batangiye gufatwa. Ako kanya rero uhita umubwira ati humura, uramubwira ukamuhumuriza, ntumwereke ko ushaka kubikora nubwo intoki zawe ari byo zirimo, ariko nanone ntabwo umwereka ko hari ibyo ushaka ko mukora, ahubwo utangira kumubwira ati humura ntabyo turi bwakore, iyi ni uko ndi kukwikoreraho gusa ariko ntabyo turi bwakore. Ukamwereka yuko nyine uburyo uri kumukoraho ari uburyo busanzwe, nta gahunda ufite yo kuza gukora ibyo bintu ari gukeka. Ukamubwira ati rwose nubwo ubona ndi kugukoraho ariko ntabwo ndi bwaze kubikora. Utangira rero atangira kugenda kwiyaka, atangira kugenda kwishikuza, ako kanya rero ubwo aba yatangiye gufatwa, weho ukakwishikuza niko urushaho kugira ute kumwegera, ukakwishikuza ukarushaho kugira ute kumwegera, ukagenda umwegera umusatira, umwegera umusatira, umwegera, ugatangira noneho kumukoraho. Ahandi hantu ugomba kwibanda cyane ni mu misatsi, mu mutwe haba ibisazi ndetse na ririji nyinshi cyane ku mukobwa. Ugenda umukora mu mutwe usa nk'ukandakandamo, ugenda ukora mu musatsi usa nk'ugenda impande zose, mu kanya ugatangira kugenda ugira ute ufata umusatsi uwegeranya, wongera uwuhuza, wongera uwurekura, ugasa nk'ugenda umukandakanda mu gahanga gake gake, usa nko mu masawa mu musatsi gahoro gahoro. Mu kanya gatoya rero utangira gusa nk'umasa wa mutwe we n'umusatsi, ubyegereza hano mu gatuza, ubimasa ubyegereza uwiyegereza mu gatuza, akaza gushiduka yamaze kukuryama hehe mu gatuza kumwe wagiye umwiyegereza. Tayari rero icyo uzakora mu gihe yamaze kukwegera ageze mu gatuza kawe ni ikihe? Iyo amaze kugera mu gatuza kawe uhita utangira kugira noneho kumwegereza, kumumasa za ntoki, ari nako wegerezaho umunwa wawe uhuha akuka gakeya ku gutwi, ugenda usa nk'uhuha akuka gakeya cyane ku gutwi kamanuka gake gakeya, ukaza kugenda ugakoza ururimi rwawe ku gutwi k'umukobwa. Mu gihe rero ukojejeho ururimi, imura za ntoki zari ziri aho ijipo igarukira, utangire kuzizamura noneho ukore hehe, ukore ku kibero cy'umukobwa. Uri kumva ururimi ruri ku gutwi, ikindi kiganza kigeze hehe, kigeze ku kibero cy'umukobwa. Mu gihe rero ugeze ku kibero cy'umukobwa, kirazira guhita ukoraho n'ibitoki byawe byose, ahubwo ujyana udutoki tubiri tubiri, uru rw'imbere rwegeranye n'igikumwe nirwo ubanza kugenda umukoreshaho, ugasa nk'ugenda ukora akantu k'akazeru usa nk'urukaragaho gahoro gahoro ariko utarwihutisha gahoro, usa nk'ukaraga akantu k'akazeru ugenda umasa usa nk'uhamasa gahoro gahoro. Ubwo uko umasisha urutoki rwa runo rwenda kwegerana n'igikumwe, niko uhita ushyiraho uru rutoki rundi rukurikirana narwo rwa kabiri, urumva tayari intoki zibaye ebyiri. Ubwo ngubwo rero intoki ebyiri ndetse na rwa rurimi rwawe ruri ku gutwi, tangira noneho rwa rurimi rwawe ugenda urukoza ku gutwi k'umukobwa hano. Ku gutwi, ku mpera zako hano ku ruhande, ugenda uruzengurutsa nanone ku gutwi kwe kose ku mpande. Gerageza ururimi rwawe rero urutose rube rufite amacanzwe kugira ngo rubashe gukoraho. Amacanzwe rero iyo ayikozeho yinjizamo izindi ntuza nyinshi cyane, ririje nyinshi cyane mu mukobwa, kubera ruba rutose ururimi abyumva neza cyane, akishima, bigatangira kugira ute? Kumwinjiramo cyane. Rwa rutoki rero rundi ruri imbere narwo, kubera uri kugenda urukaraga, nirwo ruraza gusemurira izindi ntoki birangire zegeye imbere. Uko urukaraga uruzamura ruguru, ari nako rukurikirana n'urundi rwasigaye inyuma, kuko rwa rundi ruri imbere nirujya kugerayo arusubizayo, yanga yuko rugera nko ku ikariso cyangwa ukaba wakora uruhande rw'ikariso ye. Rwa rutoki ahubwo ahita arusubizayo rutaragerayo. Iyo arusubijeyo rero uhita urukurayo runo rwa mbere, hagasigara rumwe rwa kabiri, kuko rwo ruba ruri inyuma, ntabwo aba yumva yuko rwo rwari rwamugeraho, ahubwo rwaba yumva nyine rukiri hehe? Rukiri inyuma cyane, inyuma cyane, inyuma cyane, inyuma cyane. Uraruhagumisha rero ubwo aba atarafatwa neza, yatangiye kwanga rwa rutoki rw'imbere ko rugera, ugumishaho rwa rundi, urareba uhise urwegura, ntabwo uruvanyeho narwo ruriho, ariko urarweguye rwo ntabwo ruri kugira ute? Ntabwo ruri kumukoraho, ntabwo ruri kumukoraho, ahubwo rwibereye hehe? Mu kirere. Icyo gihe rero urutoki ruri mu kirere, urundi ruri kumukoraho. Tangira rwa rurimi, ubwo nicyo gihe ugezemo cyo gukoresha rwa rurimi cyane. Rwa rurimi rwawe noneho ruvane inyuma y'ugutwi aho wari uri gukora cyangwa se aho wari uri kurukoza, ahubwo utangire urukozemo imbere, imbere mu gutwi. Ibi ngibi nabyo noneho byo bimwica mu mutwe cyane kurenza ibindi byose yigeze yumva cyangwa se yigeze yakorerwa n'abandi bahungu. Ubwo ako kanya nimba ururimi watangiye kurukoza imbere, tangira ufate ka kaboko kandi, urukumva amaboko yo hari gukora akaboko kamwe n'ururimi, akaboko kandi rero uko wari wabaye ukaretse, tangira ka kaboko nako ugakoze mu ijosi, bijyane ku rurimi, tangira usa nk'ukoraho rwa rurimi ruri gukora hafi y'ugutwi, ukozeho ukuboko kumwe, ukundi urukumva intoki zimwe ziri ku ijipo, tangira noneho ufate ka kaboko ugakoze hahandi hafi y'aho ururimi ruri gukora, nkubwire uburyo ugiye kubigenza kugira ngo umukobwa mu kanya aze gushiduka uri kumukuramo imyenda atari yamenye ibyo ari byo. Urabigenza gute? Amabwiriza niyo ngiye.